hanyuma kayibana kuri 27 z'ukwezi kwa 11 na baravuga ati niba batutsi bakomeje guturana n'abahutu bazabatsemba. Yavuze genocide icyo gihe MDR parmi hutu kuriya kaye mudene nako kagiye ho nyuma yari parmi hutu gusa kandi parmi hutu bivuga ngo parmi hutu je vutire nkoresheje abahutu banyuza abica. Banyarwanda, Banyarwanda kazi inshuti bakunzi b'urubuga bizatubireba turabasuhuje. Turi kwa gatatu tariki 19 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2022. Mukamugiye gukurikirana ikiganiro bizatubireba tugaceceka. Ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga bizatubireba mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomisene mporamusanga. Inshuti muteze amatwi tubibutse ku kiganiro twagiteguye mu rwego rwo gushishikariza Abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera no guceceka amahano ndetse n'andi makosa yose akorwa mu muryango nyarwanda, cyane cyane ko twasanze uko kurebera no guceceka ari byo byagiye bituma igihugu cyacu u Rwanda kigwa mu kangaratete. Nshuti muteze amatwi, imbere yuko dutangira ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, ndagira ngo mbanze nsabe abantu bagerageza gukoresha bimwe mu bice by'ibiganiro tuba twakoze kugira amakosa birinda gukora. Icya mbere ni uko niba bafashe ijwi ry'ibiganiro byacu ntibemerewe kugira andi mashusho bashushanyaho atarayo twakoresheje, nta nubwo bemerewe kuyakoresha mu kwerekana isura yindi itari yo twashatse kwerekana. Ibi ndabivugira ko mu cyumweru gishize nagiye kubona mbona kuri Facebook kuri konte y'umugabo bita Noble Marara yafashe agace gatoya cyane mu cyo twise isengesho rya barudugiri, agashyiraho amafoto yishakiye n'amagambo yishakiye, ariko ku rwacu ruhande tubona ko ntaho bihurira n'icyo twashaka kuvuga muri iryo sengesho. Nabonye ko hari abandi bantu bakoresha YouTube baguye mu mutego wo gufata ako kantu bagashyira kuri shene zabo za YouTube. Nakumvishe numva na commentaire, ndeba na commentaire abantu bakozeho, sanga mu byukuri uwabikoze yarafite ikindi kintu cye ashaka kwerekana kitari cyo twerekanaga, kandi bikaba bishobora kwerekana isura itari nziza. Gye rero nkasaba ko ababikoze babikuraho. Sabe cyane cyane uwitwa David Ngendahimana, musabe mu byukuri niba ashaka gukoresha ibiganiro bya BTT agerageze kujya afata ikiganiro cyose agishyireho nk'uko twagikoze. Niba hari n'ibyo ashaka gusobanuraho abisobanure, ariko yagiye ashyiraho ikiganiro cyose kugira ngo abumva biyumvire neza icyo twashaka kuvuga, kuko ntabwo twifuza ko urubuga rwacu rwandura cyangwa se ngo abantu baruhe isura itari iyo twebwe turuha. Ndagira ngo mbabwire ko twebwe niyo dukoze icyo kintu nk'uko mujya mubibona rimwe na rimwe tugakoresha ijwi ritari ryacu, dufite ibyo twubahiriza kugira ngo bitagongana n'amabwiriza ya YouTube. Ngendahimana David, ntekereza yuko mu by'ukuri wenda nk'umuntu ukoresha imbuga nkoranyambaga uzi neza amabwiriza ya YouTube, ndagira ngo ngusabe ako kantu ugakureho, kuko icya mbere bagahinduriye amafoto bagashyiraho n'inyandiko idahura n'icyo twe twashaka. Ibyo rero ni wowe bishobora guteza ikibazo, nubwo nzi neza ko atari wowe wakoza ako kantu. Sabe kandi na Noble Marara ako kantu agakure kuri konte ya Facebook, cyangwa niba yumva ashaka kugakoresha akoreshe amashusho twashaka gukora kandi ashyireho video yose. Ibitari ibyo biba bisa naho ushaka gukurura ikibazo kitari ngombwa. Hanyuma rero nshuti muteze amatwi tugaruke mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ni ikiganiro nahaye inyito ngufi igira iti twubahe abasaza dusuzugure ibisaza. Ndagira ngo abaza kumva iyi mvugo mugerageze kunyumva, nta muntu ushaka gutuka, ariko umusaza hari uko agomba kubavuga, hari ibyo agomba kubakora, abantu bakamwita umusaza kandi bakanabimwubahira. Iyo umusaza atatiriye imitekerereze y'ikigero cye, agatangira gukwiza ibinyoma, agatangira gukwiza urwango, agatangira kuzana amagambo ataberanye n'imyaka ye, ntekereza ko uwo nguwo aba atakiri umusaza, ahubwo aba yabaye igisaza. Ni muri urwo rwego navuze ngo twubahe abasaza ariko dusuzugure ibisaza. Aya magambo ndayakurahe? Muri iyi minsi numvishe ikiganiro umugabo bita Police Denis yagiriye kuri shene imwe, shene yo mu Rwanda ya YouTube, arimo asobanura ibibazo by'u Rwanda aho byaturutse. Yavuze ku mateka y'ingoma ya cyami,
yerekana ukuntu yari nziza, ukuntu ibintu byose byari biroorganize, ukuntu abanyarwanda bari bafitanye ubumwe rwose buhamye ko ibibi byose n'amacakubiri byazanywe n'abakoloni. Ava ku ngoma ya cyami afata ingoma cyangwa se afata Repubulika ya mbere n'iya kabiri, agerageza kuzerekana nk'abantu bategetse nabi kandi bitwara nk'abakoloni. Yavuze amagambo menshi, avuga yagiye avugwa n'abakoloni bamwe na bamwe, avuga ayagiye avugwa na bamwe mu bategetsi b'icyo gihe abitwa ba Gitera, Akayibanda, aravuga. Ariko mu by'ukuri ibyo yavuze ngo Kayibanda yavuze gutya na gutya cyangwa ngo Gitera yavuze gutya na gutya, ntabwo genenda kubitindaho kuko sinari impari, ntabwo nari impari. Ariko na ubivuga nta kintu yereka urubyiruko rumwicaye imbere cyerekana ko ibyo bintu ari ukuri. Nta reference abaha, yaba mu nyandiko yaba mu majwi, ni ibintu afata ku rupapuro yiyandikiye akabibasomera ku rupapuro rusanzwe akababwira ati ni ibintu byananditswe muri Kinyamateka, ntabwo ibyo ari byo nenda gutindaho. Ariko rubyiruko rw'u Rwanda cyane cyane abari mwebwe mbwira, iyo umuntu akubeshya ikintu kigaragara, akakubeshya ikintu rwose ubona ko ijana ku ijana kitari cyo, njakubwira ngo n'ibindi yakubwira kubyizera ni zero. Kuko yewe iyaba ikinyoma cya polisi de nishaka kuvuga hano, iyo nza gusanga atari ikinyoma nkasanga ari ukuri, nari kwemera ko n'ibindi yavuze bakayibanda bavuze cyangwa bagitera bavuze, nari kwemera ko kuko bashobora kuba barabivuze cyangwa se nkavuga nti baranabivuze kuko nsanze n'ibindi yambwiye ari ukuri. Ariko niba umuntu ateruye ikinyoma kizwi n'isi yose akagituraho ngaho, wabwirwa n'iki niba mu by'ukuri ibyo akubwira ari ukuri? Wakwemera gute ko ibindi atakubeshye? Kuko niba nta majwi Kayibanda afite, kuko muri iyo audio yavuze ko ngo muri 59 Kayibanda yavuze ko ngo abatutsi nibakomeza guturana n'abahutu ngo abahutu bazabatsemba. Hanyuma Kayibanda kuri 27 z'ukwezi kwa 11 nawe aravuga ati niba abatutsi bakomeje guturana n'abahutu bazabatsemba. Yavuze genocide icyo gihe MDR parmi hutu kuri akaye mudeni na kokagiye honyo hundi ni parimu hutu, kandi parimu hutu bivuga ngo parimu hutu je vous tuire nkoresheje abahutu banye zabica. Ngiye ibyo ngiye ibyo ntago ndi bitindeho kuko sinari impari, ariko nta reference yabitangiye, nta jwi yatanze cyangwa inyandiko iri officiel yerekana ko koko ibyo bintu Kayibanda yabivuze. Ikindi yewe nagerageje gushaka umuntu w'umusaza mbaza, ndamubaza nta yamagambo yarayavuze, kandi jyewe buri ukuntu nteye rero iyo ishaka kumenya ukuri, niba umuntu w'umututsi yavuze ngo umuhutu runaka yakoze gutya na gutya, nkumva mbishidikanyaho. Ntago njya gushaka umuhutu ngo abari we mbaza ngo ese koko ibi bintu nibyo, kuko mba nzi ko hari igihe umuhutu ashobora kugira gutya akabogamira ku bahutu bene wabo akabihakana kandi wenda ari byo. Ahubwo nshakisha umututsi nkamubaza nti ibyo uyu mututsi yavuze koko nibyo? Iyo byavuzwe n'umuhutu ntago njya gushaka umututsi ngo mubaze ngo mbese ibyo uriya muhutu yavuze nibyo, kuko manzi ko uwo mututsi ashobora gushingira ku cyene wabo, ku bwoko, ku mpamvu runaka ruri hagati y'urwango ruba hagati y'abatutsi bamwe n'abahutu bamwe, wenda akavuga ati nibyo cyangwa si byo, kandi aziko ari byo cyangwa se atari byo. Icyo gihe niba byavuzwe n'umuhutu nkoreshwa nshoboye nkashakisha umuhutu ushobora kuba bizi. Nge rero aya magambo yavuze nagerageje gushaka umuntu kandi wo mu bwoko bw'abatutsi, ndamubaza nti aya magambo polisi de navuga koko Kayibanda yarayavuze? Ko nge ntago nari impari, nta nubwo najya kubihakana ijana ku ijana ntari impari. Ariko icyo uwo musaza w'umututsi yambwiye ati ntabwo yayavuze muri ubwo buryo. Yambwiye ati yavuze ko aba tutsi ati cyane cyane yavugaga abari bari mu butegetsi bwa cyami, niba badashatse ukuntu bakoroshya ingoyi ngo basangire ubutegetsi n'abahutu, basangire umutungo n'abahutu, bishobora kuzateza imivurungano. Uwo musaza nuko yambwiye kandi arambwiye ati mu by'ukuri nta mpamvu najya kubeshyera umuntu ngo yakoresheje ayo magambo ko azatsemba abantu atarayavuze. Ibyo rero jyewe ntabwo ari byo ngendereye, kuko nababwiye ko bishobora kuba byo cyangwa ntibibe byo, ariko nkashingira ku kinyoma noneho cyarutura umuntu aba yashyizemo nkahita nibaza ntibiriya bindi byo nakwemezwa n'iki niba ari ukuri. Ikintu polisi de ntiyabeshya urubyiruko rwari rumwicaye imbere, yarababwiye ngo ijambo parmehutu
nukuvuga ari rya shyaka rya MDR parmi hutu ngo ntabwo ubundi ari parmi hutu ngo ahubwo ngo ni parmi hutu nuvuga ni ijambo ry'igifaransa urabona ari amagambo parmi hutu na abbreviation ariko we yayigize phrase cyangwa se interuro ifite ubusobanuro bwuzuye ikinyoma aravuga ngo ni parmi hutu arangije aravuga ngo asobanurira abana nyine ikiryo jambo rishatse kuvuga abashyiriramo ikinyoma arababwira ngo Kayibanda ashinga parmi hutu ngo akabyita parmi hutu ngo yaravugaga ngo parmi hutu je vous tuerai mbega ngo ababwira ngo nkoresheje abahutu banjye nzabica ngo yabwiraga abatutsi ko azabica banyarwanda banyarwanda kazi bahutu namwe batutsi n'abatwa mutwumva parmi hutu ni parmi hutu kuko parmi hutu ni amagambo azwi y'impine cyangwa se ibyo bita abbreviation mu gifaransa mu magambo arambuye yari partie du mouvement de l'émancipation des bahutu cyangwa se ryari ishyaka riharanira ukwibohoza kw'abahutu ibi bintu umusaza nka Police Deni kuko ni umuntu ujijutse ni umuntu wize ni umuntu wo muri icyo gihe ni umuntu uz'amateka azi neza ko iryo jambo parmi hutu ritigeze ryandikwa gutyo ariko agiye imbere y'abana b'urubyiruko arababeshya ati parmi hutu byandikwaga bikavugwa ngo parmi hutu ngo bishatse kuvuga ngo parmi hutu je vous tuerai ho ni Police Deni banyarwanda banyarwanda kazi niba umuntu w'umusaza nk'uyu ashobora guterura ikinyoma akagikubita abana b'urubyiruko abana b'u Rwanda akanahindukira muri icyo kiganiro cye akavuga ati FPR imaze gufata ubutegetsi imaze kureba uburyo abakoloni bishe ubumwe bw'abanyarwanda imaze kureba ukuntu Repubulika ya mbere n'iya kabiri byategetse nk'abakoloni bititaye ku bumwe bw'abanyarwanda ubu FPR intego ya mbere yihaye ni ukugarura ubumwe bw'abanyarwanda niyo mpamvu mubona ku manywa na nijoro duhirimbanira ubumwe bw'abanyarwanda wabuhirimbanira ubumwe bw'abanyarwanda ukabeshya ikintu nk'iki ngiki wabuhirimbanira ubumwe bw'abanyarwanda ugashyiramo abana ibintu nk'ibi ngibi none se kubwira abana ngo parmi hutu ngo byavuganga ngo parmi hutu je vous tuerai uwo mwana ubwo ari butekereze iki kandi n'abana bitwa ko bacitse ku icumu yabibwiraga arimo kubasobanurira ko parmi hutu je vous tuerai muri kumva mwumva abantu dufite mwumva aho berekeza igihugu mu binyoma gusa hambere Tito Rutaremara ati abatutsi mumenye ko abahutu ari abanzi banyu hanyuma abantu barangiza bakavuga ngo baraharira ngo ubumwe bw'abanyarwanda bakoresha amagambo nk'ayo ngayo nshuti muteze amatwi rubyiruko rw'u Rwanda niba ufata ibyo aba basaza bagutamitse ukabigotomera uko babikubwiye ntukurikirane ngo ujye kubaza amateka kandi uyabaza abantu babizerwa bizarangira iki gihugu cyongiye kugwa mu kangarate kuko muri 94 gisenyuka cyasenywe n'ubundi n'abantu nk'aba ngaba cyasenywe n'ubundi n'aba bantu baje babeshya abo bari basanze mu Rwanda cyasenywe n'abari bari mu butegetsi babeshye abaturage bari bari kumwe nabo ngo koko umuntu w'umusaza wize uzi neza ko ibintu arimo kuvuga biri butambuke kuri za televiziyo abandi bantu babizi bakabibona abandi bantu bazi gusoma bakabibona umuntu aratinyuka akabeshya ikinyoma nk'iki ngiki ibintu byo kuvuga ngo parmi hutu ngo ni parmi hutu mu byukuri hari undi muntu wabiduhamiriza ko haba harigeze habaho iyo mvugo cyangwa iyo nyandiko akatwereka reference yabyo inyandiko zirahari zanditswe muri iyo myaka ya 59 60 63 na kangahe parmi hutu partie du mouvement de l'émancipation de bahutu ntaho bihuriye na parmi hutu Police Deni ndizera neza ko urubyiruko ubwira batarimo injiji nkawe kuko umusaza nkawe ntapfunwe bintera ryo kumwita injiji kuko navuze ni nayo mpamvu navuze ngo twubaha abasaza dusuzugura ibisaza yewe umusaza uvuga amateka y'u Rwanda ukwari yaba umuhutu yaba umututsi atabeshya urubyiruko ndamwubaha kandi nzamwubaha ariko igisaza giterura ibinyoma nk'ibi ngibi kikabikubita imbere y'urubyiruko akavuga ibintu bidafite za reference yarangiza n'ibifite za reference akabihindurira inyito umusaza nk'uyu nguyu muvuga ngo abantu b'urubyiruko bamwubahe gute mwarubyiruko mwe umuntu nk'uyu mumwubaha mute ubuse
biriya yavuze ngo Kayibanda yavuze ngo Gitera yavuze nge nabiyemera nte mu gihe mbona tinyuka kubeshya ikinyoma nk'iki ubwo naba nkibyemeye wese urabyemera kandi ubona akubeshya ikintu kitari cyo ntekereza ko ari devoir ikomeye cyane urubyiruko rw'u Rwanda rufite iyo gushakisha kuko uko byagenda kose ibisaza nk'ibi ngibi bibiriho ariko nabasaza beza baracyahari mu moko yose mu turere twose baracyahari ushobora gushakiraho amakuru kandi bakayaguha batakubeshye batanashingiye ku marangamutima yawe urubyiruko rero nirwicara ntirushake gukurikirana rukajya rukomeza kugotomera ibyo abategetsi b'indanini barutsindagiramo nubundi ruzisanga igihugu cyaguye mu kangaratete rabeshye urubyiruko ngo FPR ngo yaza ngo yimakaje umuco ngo kwitorera abayobozi ngo abaturage ngo bakitiramo abayobozi babayobora ngo FPR yazanye umuco wo kwitiramo abayobozi ubu rubyiruko rw'u Rwanda uyu musaza yicaye imbere koko rurahamanya n'imitima yabo bakurikije ibibera mu matora ko twese twagiye dukurikirana amatora kuva za 2023 dukurikije ibibera mu matora FPR yimakaje umuco wo kwihitiramo abayobozi ngo FPR ngo yazanye ngo umuco w'ubutabera mu Rwanda haba ubutabera mu byukuri mu Rwanda haba ubutabera tuvuze ukuri ibyo ari byo byose burya nta butegetsi butagira abamotsi burya no muri 94 igihe abaturage barimo bapfa abari ku ruhande rwa leta bari bafite abantu bayibyinirira bavuga bati rwose nimukomeze mwagserere mugire gute ibintu nk'ibyo ngibyo rero n'uyu munsi si igitangaza ko abamotsi ba RPF bakomeza kuvuga ngo hari ubutabera ariko si ubutabera burahari ubutabera bureba uruhande rumwe bubaho ubutabera bushyiraho amategeko arengera bamwe agakandamiza abandi nibwo polisi deni avuga ko FPR yimakaje ubutabera ariko ibyo byose giye reka tubyihorere ariko icyo nshaka kubabwira ni iki nuko niba umuntu atinyuka kubeshya ikintu gifite za reference ushobora gushaka ukakibona ukavuga uti wa muntu ndamufashe yambeshya agatinyuka kukikubeshya kandi akizi ujye umenya ko nta n'ukuri na guke yakubwira ni ukuvuga ko urubyiruko mugomba kumenya neza mugomba kuzajya mureba abantu babicaye imbere mugatega amatwi neza ibyo bababwiye mwarangiza mugasubira inyuma mukajya kureba niba ari uko Parmehutu ni parti du mouvement de l'émancipation de Bahutu ntabwo ari Parmehutu cyangwa Parmehutu je vutiwere nkuko polisi deni abivuga nshuti mwari muteze amatwi reka dusoze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi bashimire mbabwire ngo ntago tugomba guha ikinyoma urubuga nta segonda nimwe cyangwa nta na kamirimetero tugomba gusiga ikinyoma kinyuramo nuvuga ngo nta na milimetero imwe y'inzira tugomba gusigira ikinyoma nta ni segonda rimwe tugomba gusigira ikinyoma nta gato cyangwa kanini tugomba gusigira ikinyoma niba ushaka kuvuga amateka y'u Rwanda yavuge uko ari niba ari Parmehutu ubisobanure neza ko ari Parmehutu uyasobanure mu magambo arambuye kuko iyo yari abbreviation niba kandi unavuga ko ari Parmehutu ubitangire reference murakoze cyane rero mwebwe mwese mwari muteze amatwi reka mbasabe mukomeze mutwandikire kuri email yacu mporanepo@gmail.com mbasabe mukomeze mukore commentaire kuri channel yacu ya YouTube kandi mbasabe mukomeze mukore subscribe cyangwa se sabone nkuko bivugwa mu ndimi z'amahanga kugira ngo dukomeze kwagura umuryango nyarwanda ushyira mu gaciro mbifurije umugoroba mwiza Parmehutu bivuga ngo Parmehutu je vous tuerai nkoresheje abahutu banyuzabice